n'umwami Musinga aho no mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda makumyabiri na kabiri igihe ababiligi bakolonizaga u Rwanda. Ezra Mpyisi yavukiye ku musozi wa Gishike hafi ya Nyanza yahoze ari umurwa mukuru w'u Rwanda. Icyo gihe umusozi wa Gishike watwarwaga n'igikomangoma Gahondogo, naho Nyanza igatwarwa n'umutware Kayondo Kambanza-Bigwi. Mpyisi yavutse ari umuhererezi umwana w'iwabo. Umubyara yari yapfushije abana benshi. Mu gihe cy'ababyeyi be bizeraga ko iyo umwana avutse akamwita izina ribi urupfu rutamutwara. Yagize Mpyisi ari mu buryo bwo gusenga Imana ye yarazi. Yari yarapfushije abana benshi. Nza kuvuka iyo bamuhereze nk'uko barabeje batuye ngo nawe uzamutwara. Iriya yari yagihaga yo kwa Ryangombe. Izeraga yuko rero iyo umwana avutse ntibamwita izina ryiza ngo urupfu rutamutwara. Baravuga bati uyu ni Mpyisi, nta Gapyisi kavutse mu rugo urupfu ruzagira icyo rugatwara. Cyakora Imana yagize neza ireba umubabaro wabo, bagita izina ribi kandi bitewe no kunkunda ngo ndapfa izina rihamara iryo. Abamenye impamvu zayo nanjye ndarikunda cyane, n'abana banjye bose bitwa Mpyisi n'abazukuru bitwa Mpyisi. Umubyiruka Mpyisi yasanze uyu mwana amaze guca akenge akurikira abandi akaragira inka. Icyo gihe hari amashuri make kandi kwiga bigoye. Mpyisi yagize amahirwe yo kwiga i Rwamwata mu kigo cy'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi, kuko aricyo kigo cy'amashuri cyari kimuri hafi. Mwumvire uko twagiye mu ishuri kujya kuvuna kubona abanyeshuri abafashwe bakaza ahangaha bigaga akanya gato, umwarimu wabo agasohokana nabo bakareba abana aho babigiga. Uko rero babigenzaga barakuzanaga, umwarimu akakwandika. Iyo muri kwandika yavuga ati taha ejo nutaza so azakubitwa ibihugu. Nuko ukajya ukabwira ababyeyi uti bamfashe kandi banyanditse kandi ngo ntajya bo bazagukubita ibiboko. Nuko nguko amabono yabaga kugira ngo atakubitwa ibiboko agafata umuntu akaragira inka, natwe tukaza kwiga. Nuko ntagirira ahangaha ishuri, umwarimu niwe wabaga ari na pasito, tukiga iby'Imana tukiga n'iby'ishuri. Nuko turiga niga umwaka wa mbere mu Muhanga, ariko mubyumve twandikaga ku nkoma, tukandika no ku bibero no hasi mu musenyi, nta karamu nta gitabo, ku nkoma tugakora ikizami turi mu musenyi, tukandika ku nkoma bati mujye kwiga igitwe. Kuva aho kujya igitwe ni kilometero 17. Nagendaga kilometero 17 mu gitondo njyayo, nkagaruka kilometero zindi 17, 34 ku munsi. Ndagaze uwa kabiri, ndagaze uwa gatatu, nyiri uwa gatatu nkunda Bibiliya, nta mafaranga nari mfite. Bati abashaka Bibiliya bazajya igitwe kuko kuzikorera. Nagiye igitwe muri ukwezi nkorera Bibiliya, bampemba Bibiliya. Icyo gihe yitwaga Bibilose. Ndababwira cyane igitabo cyiza, naje ngifashe mu gihe gifatirizwa. Twapfaga Rwamwata urugendo rurerure tukajya kubatirizwa igitwe. Ubwo nahoraga nifuza kuzabatizwa n'umuzungu ngo amurebe n'umubiri w'umeze, ngira ibyaha kubatizwa n'umupasitori w'umwirabura. Birambaza ariko ndabyemera, nta kundi najyaga bagira. Umva nawe w'umukirisitu uhitamo bamubatiza. Abazungu nibo bayoboraga, bashagurira kuza kwigisha hari Rwamwata. Bari barahashyize umwaka wa 4 n'uwa 5. Nuko nigisha umwaka wa 4 n'uwa 5 bukendwara malariya imerera nabi pe. Nuko abazungu
barambwira bati imana rero urwaye ku ivuriro nta bitaro byabagaho, habagaho twa disipanseri kari i Nyanza kandi kari i Gitwe, nta bitaro. Nuko ibitaro byari muri misiyoni ya Ngoma ku Kibuye by'abadivantisiti bati reka tukohereze kwa muganga. Nuko mfata agahungu tugeza amakuru kuva ino tugera kuri Ngoma, turaye mu nzira kabiri. Kuri Ngoma ni ku Kivu, ahantu ku Kibuye baje kwita mu Gorero. Nuko mama n'igihe ntangira koroherwa, norohewe nasanze umupasitori twiganye Igitwe mu Bamunani arambwira ati ngubu sindagira twabuze abarimu n'ubu dukorera mu biro. Abibwira umuzungu witwa Rwanameteri ati ntiwaza ukajya wigisha ugakora no mu biro kubashije, igihe bakuvura tukagira amafaranga tuguhemba. Ni ndahimba nkora mu biro by'uwo muzungu Rwanameteri kandi nkigisha, arashima. Nuko Ngoma kuri Ngoma niho abandi ngaragu shaka amakuru ndarambagiza ngo hari muri za 40 n'imisago. Nuko ndarambagiza naje gushyingirwa iwacu i Rwamata, ishyingirwa mu rwa rusengero, ariko rwari rwaragize amajyambere, bararwubatse barusakaza umubaya. Niho nashyingiriwe, ishyingirwa n'umupatoro witwa Natanayeli Rwandemara, niwe wari umukuru w'intara. Icyo gihe kandi nashyingirwaga nta gakweto, nari nkenyeye akenda kanjye nakameshe n'agapira n'akenda niteye n'amasunzu neza amasunzu. Umukobwa nawe akenyeye akenda ke nako yiteye n'agapira n'amasunzu, nta gukimbagira nta gapica. Nuko tuza mu rusengero turicara, Natanayeli aradushyingira. Tudatanga icyete leta cyemewe na leta, kandi abaturage bacu muri Tanzania, Kenya, Uganda ko batanga icyete cyemewe na leta n'abadivantisiti. Batora ntidutanga icyete cyemewe na leta, aba bazasohoka ishuri badutoroke bajye gukorera leta. Muzabareke bagende, ariko none se mwebwe muzabakoresha bose. Barareba ati uyu mutindi yasaranye ubwenge, reka tumwohereze mu mashuri, azagaruka yaracogoye. Nibwo bantoreye kujya muri kaminuza y'abadivantisiti muri Zimbabwe ahantu hitwa Soros. Nyuma y'umwaka umwe haza umuzungu witwa Garamu, bamutoreye kuza kuyobora ishuri ry'Igitwe. Abanyeshuri baramwongorera, batahana umuntu witwaga Ezra Mpyisi, yari uwa kabiri ku muzungu, yari yadusabiye guhabwa icyete, bamucira Soros. Nuko bajya mu nama, kandi abo muri Kenya na Uganda na Tanzania bari bari muri izo nama. Karama ashyira urutoki hejuru ati ntabwo nzaba umukuru w'ishuri ritanga icyete cy'Igitwe kitariho leta. Abapasitori n'abazungu bo muri Tanzania na Kenya na Uganda bati ngo icyete nimugisha imyaka 12, bati mugatanga icyete leta itemeye bite ko twese tugitanga. Abazungu baciye baranuma, mwumvira icyete y'icyo cyavuye baranuma. Nuko batigara batihumura ati ni ishyano ryaguye, guhera icyete kiremewe Igitwe njya kuyobora ishuri. Nguko ababonera ibyete Igitwe kugeza ubu ngubu. Amaze gutwara inzira batandatu. Ariko rero kirekana kuko kirwaye, ariko bagira ngo kwicwa n'umuntu aho kuza
babiri oya batatu kuki abana muri bakibyara erega bino bicitse barongora bashaje izina ry'Imana umuco w'u Rwanda ntabwo ku izina rya se ibi biriho n'ibyazanywe n'abazungu nagiye rero muri source Zimbabwe ari bato usanga ariko bifite akamaro kuko nk'ubu barabwiraga bati iyo bo barabyita bahoze n'ababyeyi kuko niyo umwana batizwe byiza azaza rero tumugirire nabi ariko tumugukize ariko hari ibintu nanone niba yaragize nabi rero umwana wanjye arapfuye niba naragize neza umwana wanjye abona imigisha